Yesu nashimwe bene data. Umwanya mwiza nanone Imana duhaye wo kuganira ku ijambo ryayo. Ariko hari ijambo Yesu yavuze sinzi niba warigeze uritekerezaho. Yaravuze ngo nimugira isoni zo kumpamya imbere y'abantu. Nange nzagira isoni zo kubahamya imbere ya data. Buriya dufite abantu batubaza impamvu y'ibyiringiro byacu. Kuko kubikose ufite abantu mutagihuza imitekerereze, mutagihuza ibyo bakunda, mutakirya bimwe, mutakivuga bimwe. Akenshi rero abo bantu bakunda kutubaza, bakatubaza ngo wabaye iki, ngo wabaye umurokore. Hari ibibazwa n'umuntu ukomeye. Hakandi gihe kandi ufite n'abarokore bitwaye nabi, bikagutera isoni zo kwemera kuri umurokore. Ariko umva nkubwire kandi nkugire inama. Ntugatinye guhamya Yesu niba umuzi koko, niba waramumenye akaba ari mu buzima bwawe. Ntugatinye kumuhamya kuko nutinya kumuhamya imbere y'abantu, nawe azatinya kuguhamya imbere ya data n'abamarayika be. Cyane ko burya abahari hahandi umuntu akubaza ikibazo cy'ibyo wizera wiringira, ukagira ngo Yesu ntakureba. Yesu muri kumwe. Mu ijambo ry'Imana mu rwandiko yandikiye itorero Petero rwa mbere gatatu umurongo wa 13 yaravuze ngo mbese inzu zabagirira nabi nimugira ishyaka ry'ibyiza. Icyakora nubwo mwababazwa babahora gukiranuka mwabamuhiriwe, ntimugatinye ibyo babakangisha kandi ntimugahagarika imitima, ahubwo mwubahe Kristo mu mitima yanyu, kuko ari we mwami kandi mwe mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese wabajije impamvu z'ibyiringiro mufite, ariko mubikore mufite ubugwaneza. Umuntu kugira ngo akuveho akureke no kufite ibintu nka bitatu. Icya mbere ni ukubuzi ko wowe nta kibi akurega kandi cy'umutima wukurega. Icya kabiri nuko ibyiringiro byawe nawe ubikura mu mutima, warangiza ukabishyira ku munwa. Ko urugendo rwo gukizwa nuko umuntu akizwa yo yatuye ibyo yiringira. Dufite abarokore benshi biyemeje kujya bakizwa mu mutima, yagira ahantu bamubaza impamvu y'ibyo yiringira agaceceka, ngo atiteranya n'abantu, ngo atavuga, ngo batamwita umuswa. Ntabwo abarokore ari abaswa. Ntabwo gukizwa ari ubugwari, ahubwo abanyabyaha nibo baswa kuko batazi Imana. Yobo yaravuze ngo dore kubaha Uwiteka ni bwo bwenge, kuko byari bwo kujijuka. Ntabwo rwo gukizwa biteye isoni ku buryo watinya kubivuga ubibajijwe n'umuntu ukomeye cyangwa umukoresha wawe. Cyo uvuga kukijijwe ubivuge werukeka niba udakijijwe ho kubishya, ariko cyo bihamye. Kuko biriya avuga ngo umuhore mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese ukubajije impamvu y'ibyiringiro byawe. N'uru mwanya wo gusoma ujye mu gitabo cya Rusi. Rusi ni inkuru irimo Naomi, umudamu ufite umugabo witwa Elimeleki n'abahungu babiri bakaza kugwa Imowabu. Hanyuma rero mu gihe yari ahamaze imyaka 10 yumvise ngo amakuru y'i Betelehemu ko Imana yabagendereye yaraguruka arataha n'abakazana be. Ngo bageze mu nzira nyirabukwe arababwira ati bakazana banjye maracyari bato, nimusubire iwanyu mwa Mowabu mujye gushaka y'abagabo. Cyane ko umuco w'Abayuda iyo wabaga wapfaka iba gushakiraga umugabo mu muryango. Nawe arababwira ati rwose ndenze urucyuriro nimusubire iwanyu. Ariko ngo astanze ibisobanuro by'uko atazabyara naho yanabyara batamutegereza, ngo urupa ahita amusezerera aragenda. Ngaruka Rusi amubaho akaramata. Ngabonye Rusi urupa agiye, ngabwira Rusi ati wowe usigara ukora iki? Ariko Rusi arahamya aravuga ngo ntacyantandukanya nawe, Imana yawe niyo Mana yanjye, aho uzajya niho nzajya, bahampambe ntitaye ku bisobanuro byawe. Hari igihe rero tubona abantu badutaye mu by'agakiza tukumva nako twabivamo, kudusigaye turi bake. Nushaka uzaba umwe aho ukorera, nushaka uzaba umwe mu kigo, nushaka uzaba umwe bose babimenye. Uye uhagarara mu byo wemera. Yaba kuko utari umunyabyaha warakijijwe, jya uhamya impamvu y'ibyiringiro byawe. Reka ngusengere Imana ikushoboze. Mu
mwami Yesu nagushimiye ko dufite ibyiringiro bidakoze isoni, dufite ibyiringiro by'itsika mutima by'uko turi abana b'Imana kandi niko turi. Yohana yaravuze ngo uko tuzasandi kurerekanwa ariko ngo naza tuzasankawe. Uyu mwanya rero ndasengera uyu mwene data yabajije impamvu y'ibyo yiringira agira ubwo bagatetira agatinya abantu, ariko watubwiye ngo utinya kuguhamya nawe uzatinya kumuhanya imbere Yesu. Mwami duhe imbaraga zo guhamya ibyo twemera mu mitima yacu cyane kubishyira mu bikorwa. Urukoze Imana mu izina rya Yesu, gira neza. Amen. Yegereje cyane.